Urakaza neza ku Kirezi TV channel yigisha amategeko y'umuhanda ndetse n'indimi. Niba udafite provisoire andikamo igika cya mbere muri YouTube channel yawe, hanyuma ubona amategeko y'umuhanda uyige kuva ku cya mbere kugeza ku cya gatanu, uraba ufite ubushobozi bwo kubona provisoire. Welcome to our YouTube channel Kirezi TV, which provide you the courses of provisional driving license and languages. 欢迎来到在我们的频道Kirezi TV，帮你学驾照和语言。Reka dutangire. Uyu munsi tugiye kwiga uburyo wasomamo igishinwa udakoresheje bino bintu by'ibirongo. Bimwe mubona nk'ibirongo byita hanze. Zino character bazita hanze. Udakoresheje hanze ni gute wasoma igishinwa nk'umuntu w'umutangizi? Rero nabyo bisaba kubyiga ariko biroroshye. Hanyuma pinyin byao. Hanyuma pinyin byao hano niko handitse. Hanyuma pinyin byao. Ndetse kuvuga read to show Chinese reading party. To show Chinese reading party. Hanyuma bishatse kuvuga Chinese. Pinyin ni reading, ni reading party pronunciation gutyo. Byao ni ukwerekana. Rero tugiye gutangira duhera ku ngombajwi z'ingenzi, icyo bita shengmu, izo consonant nyine. Kadutangire. Hanyuma pinyin byao. 声23个 波 坡 摸 佛 的 特 呢 了 个 科 呵 鸡 七 西 知 吃 诗 日 滋 呲 思 一 u. Turazirangije. Reka tujye kuri ibi bijyanye n'ama vowels, inyajwi. a wo i u ü 复韵母9个 i a v o o u ye 约 鼻韵母9个 an n in wen yun on yung wong. Turazirangije. 整体认读一节。知吃
sh, r, z, c, s, i, u, ü, ye, yue, yuan, yin, yun, yang. Turazirangije, ariko hano hejuru handitse zhengti rendu yijie, bishatse kuvuga recognize the pronunciation part, recognize the whole pronunciation party. Bishatse kuvuga nyine reka twige uburyo basoma ururimi rw'igishinwa. Recognize the whole pronunciation party. Zhengti rendu yin jie. Zhengti bisobanuye whole, byose, entire. Ren bisobanuye to recognize. Du yin ni pronunciation. Jie bisobanuye party. Jie bisobanuye ibintu byinshi mu gishinwa, bigiye bisobanuye byinshi. Hari festival, hari party, joint, byinshi cyane. Okay. Nishimiye kubana nawe kuri iyi channel yacu. Niba utarakanda subscribe, kanda subscribe, tujye tubana buri munsi tugufashe kwiga igishinwa. Murakoze.